Ati ntabwo nigeze mfungwa ahubwo nari nagiye kubazwa impamvu nakererewe. Ibi ngibi ni ibibazo byagiye bigaragara mu minsi yashize umuhanzi Kiss Daniel yagiye ategura ibitaramo bitandukanye. Mbere na mbere murabizi ko Kiss Daniel yakoze ibitaramo mu gihugu cya Zambia. Icyo gihe nubwo yaririmbye Kiss Daniel icyo gihe yaririmbye yakererewe kuko yuko nubwo yaririmbye ariko yari yabanje gutenguha abafana. Kiss Daniel yakurikijeho igitaramo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, naho icyo gihe aracyererwa. Ndetse nibuka neza nta nubwo icyo gitaramo cyabaye bitewe n'uko uyu mutipe yakererewe. Ingeso imaze kumwokama, ingeso imaze kugaragara yuko Kiss Daniel ashobora kuba atubaha fans. Fans atayubaha niba igitaramo kiba tipi bakagitegura abantu bakagura amatike abamutumiye bakamutumira bakamwishyura bakamufasha mu buryo bwo kubona indege ibikenerwa byose nka hoteli imyambaro byose yarangiza naze kuboneka kuri stage. Ni ikintu kimaze kugaragara ku muhanzi Kiss Daniel. Ndagusuje cyane wowe udukurikiye wibereye mu Rwanda, Kigali, mu ntara zitandukanye, wowe uri muri East Africa, muri Afurika muri rusange, uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se UK, China, everywhere you are, ushobora kudukurikira subscribe ukazajya ukurikira ibiganiro tukunyuzurizaho umunsi ku munsi. Yo support isigaye natwe tukagutegurira amakuru atandukanye. Kiss Daniel utegerejwe mu Rwanda muri iyi weekend igiye kuza, gitaramo cy'imbaturamugabo biteganijwe yuko kizabera muri Canal Olympia, akazahuriramo n'abahanzi bagiye batandukanye. Navuga yuko harimo umuhanzi Shibaka Lung umugande we niriwe nanabirengaho ahangaha. Shibaka Lung yamaze kugera mu gihugu cy'u Rwanda. Shibaka Lung yageze Kigali mu Rwanda, ubu ngubu tuvugana niho ari aje kwitabira iki gitaramo. Hazaba kandi harimo abahanzi batandukanye barimo nka Bruce Melody, Ariel West, niba nibeshye harimo abahanzi batandukanye. Hazaba harimo kandi aba DJ nka DJ Toxic, uyu nguyu muramuzi kabuhariwe mu kuvanga imiziki. Hazaba harimo MC Kino, harimo kandi Anita Pendo nk'abMC. Ikindi kandi hazaba harimo nyine n'abandi bahanzi batandukanye, abazitabira muzababona. Kiss Daniel rero utegerejwe i Kigali. Mu minsi yashize nibwo yateguye igitaramo muri Tanzania, nibwo yarateganijwe cyangwa se yarategerejwe kuza kurimba muri Tanzania. Icyo gihe yaravuye kuririmba i Bugande. Izi nkuru zaratrendinze, zaravuzwe yuko Kiss Daniel yanze kwitabira, abatanzania baramurakarira ndetse bamusabira gufungwa. Yaragiye rero ajya kwitaba polisi. Abantu benshi n'ibitangazamakuru bitangaza yuko Kiss Daniel yaba yafunzwe na polisi ya Tanzania, imuziza yuko yateguje igitaramo bagashyiramo amafaranga ba nyiracyo, ariko naze kukitabira ntaze kuririmba nk'uko byari biteganishwe. Ariko mu by'ukuri Kiss Daniel we yaje kubashyira amakuru hanze we ubwe nyirubwite. Murabizi yuko kuri Afro10 TV tubaha amakuru ya nyirubwite side zose, kandi tukabanza tugakora verification yuko side zose zamaze kuba za clearing ibintu, then natwe tukabaha amakuru yizewe. Rero amakuru dukesha Kiss Daniel ari we postinga ibi ngibi, yavuze yuko yitabye kuri polisi agiye kubazwa impamvu atitabiriye iki gitaramo. Nubwo byahwihwiswaga yuko Kiss Daniel
yanze kurimba bitewe nuko ngo hari imyenda yari yatumije ivuye Nigeria size kuboneka bikarangira yanze nawe kuririmba ngo bamuhaye imyenda yo muri Tanzania akanga kuyambara ariko we yavuze uko atari yo mpamvu ahubwo haje kubaho gukererwa kw'indege yari mukuye ni icyo gihe ndumva yaramukuye ngo Kampala ikajya guca muri Kenya ikaza guca Dar es Salaam ikaza kumukerereza kubera ko yabanje kuva Kampala ijya Kenya ikajya kuzenguruka nyine ikongera kugaruka Dar es Salaam bikaza gutuma kererwa kariyo mpamvu atabonetse kindi kandi avuga yuko atigeze afungwa ahubwo yari agiye kwitaba polisi kugira ngo atange statement y'impamvu atigeze aboneka mu gitaramo nk'uko byari ibiteganyijwe. Ayo niyo makuru dukesha Kiz Daniel, niyo yizewe kuri njye niko navuga bitewe n'uko nyine ari ayanyirayo naho ibindi byose mwumvaga byari ibihuha iyi ni Afroten TV iguha amakuru yizewe. Wowe kora subscribe tujye tubana mu biganiro bitandukanye. Ciao, bye. Nari Hero Willis.